Inkongi mu by'ukuri ni umuntu wadutwitse, ni umuntu wadutwikiye kwa kundi abantu burya mu bantu habamo abandi. Hari umuntu ushobora kukubona uyu munsi wenda akavuga ati umuntu afite ahazaza cyangwa se agiye gutera imbere ntibimushimishe. Njye nabyise nk'ishyari mbona ko ari umuntu wadutwitse, kubera ko basanze amashanyarazi ari mazima bagitangira kuzimya, ntabwo ari ikibazo cy'amashanyarazi barayakubye. Gaze yabaga hanze, twari twarayubakiye hanze, twayihakuye ari nzima, n'ubu iracyariho, icupa ryayo riracyariho. Ni abagizi ba nabi badutwikiye. Icyo gihe mwebwe nta wabigendeyemo? Umugabo wanjye yahiriyemo ko baramuhamagaye araza. Buriya uri mu rugo hari akantu uba ufite mu nzu utekerezaho, iyo bakubwiye ati wenda bakubwiye ati inzu yawe irahiye, hari akantu utekereza nkawe ushobora kuvuga ati wenda reka nkuremo kamera yanjye na computer yanjye. Hari akantu umuntu wese aba afite abavuga akibanza ati aka kantu nagakuramo. Yaraje nawe yinjira mu nzu gutyo, inzu iri kugurumana, yinjira hejuru mu cyumba cya etaje, hanyuma televiziyo imugwaho, ashya akaboko, ashya na hano ku itako, ubwo umuriro umufatiramo, umwotsi w'umuriro umuzibiranyirizamo ananirwa gusohoka, abantu bajya kumutabaramo bamujugunya hasi avunika n'umugongo, amaze igihe ari kwivuza muri Kenya. Hari inzego za leta zitandukanye zishishikariza abantu b'urubyiruko kwiteza imbere, kwihangira imirimo, bakagira ibyo bakora bibavana mu bukene, bituma batajya mu burara no mu ngeso mbi zitandukanye. Ibyo ni byo twari twakoze ku myaka yacu itari myinshi cyane. Ntabwo turi abana mu by'ukuri, ariko turi urubyiruko, turacyari batoya muri rusange. Twari twagerageje uko dushoboye, turakora, dukoresha imbaraga, dukoresha umuhate kugira ngo tutazaba umutwaro ku gihugu no ku miryango no ku bandi bantu muri rusange, ahubwo twumva dufite inzozi zo kuba twanafasha abandi, natwe twazamura abandi. Ibyo twaranabigeragezaga mu kagari dutuyemo, barabizi. Twajyaga dufasha abakene batandukanye buri mwaka, tugatangira abantu mitiweli benshi barenga 30, tukabahereza ibyo kurya n'amafu y'igikoma. Izo rekodi zirahari mu kagari k'iwacu no mu murenge, barabizi bose. Twarabikoraga n'abayobozi bakaza. Ikintu rero nasaba, ubu uyu munsi nitwe duhagaze muri uwo mwanya w'abatishoboye twafashaga natwe. Wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi, nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi? Muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi. Akarusho kandi, izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo, kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye. Ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye, kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe. Ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788631317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe. Reka ngusuhuze kandi ngushimire ukurikiye Kwezi TV, udukurikiye uri mu Rwanda cyangwa se n'abadukurikiye bari mu mahanga hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye. Uyu munsi tugiye kwakira umubyeyi, ni umubyeyi usanzwe rwiyemezamirimo, we n'umugabo we ariko bahuye n'ibibazo, agiye kutubarira akatubwira uko byagenze, hanyuma wenda tukaza kuza tuganira tumusobanuze ku buryo abadukurikiye baza kurushaho kubyumva. Batangira utwibwira. Murakoze cyane. Nitwa Kimenyi Germaine, ntuye Musanze mu karere ka Musanze mu murenge wa Cyuve, ari naho twakoreraga business y'ubukerarugendo tutarahura n'ibibazo. Business yanyu yari iteye ite, byaje kugenda gute? Twari dufite ubutaka, twateyemo ibiti by'ubukerarugendo, ibiti by'imitako bitandukanye n'ibiti by'imbuto zitandukanye, hanyuma twubakamo inyubako nziza ya guest house ijyanye n'ubukerarugendo. Yego. Hanyuma biza kugenda gute rero? Twaje guhura n'ikibazo mu mezi hafi atatu ashize, ku itariki 12 z'ukwa mbere. Twari dufite tumaze kubaka inyubako ifite agaciro ka 45 million muri ubwo butaka,
harimo nibikoresho bitandukanye kuko niho twabaga natwe ubwacu niho twari dutuye mbere yuko dukora finishing y'izo nyubako twari twarubatse rero duteganya kuhakorera ubukerarugendo twari dutangiye no kugira abantu bahakunda nubwo bitari byamaze kuba official ariko abantu bari batangiye kujya bahatemberera bakahagirira iminsi mikuru itandukanye noneho kuri izo tariki 12 z'ukwa mbere njye nari ndimo ndajya I Kigali n'abana bose ngeze mu nzira ahantu bita mu Gakenke numva abantu barampamagaye ngo iwanyu hari gushya numva ni ibintu nyine ntabashije kumva neza mpamagara umugabo wanjye ntiyanyitaba nkomeza guhamagara noneho nyuma aza kunyitaba ndamubaza nti ibintu abantu bari kumbwira nibyo ati niko bimeze yari byamurenze ahita nkupa nese mpagarika imodoka nsubira inyuma n'abana nsubira mu rugo mpageze nsanga abantu baruzuye mu muhanda n'uruvunganzoka ku buryo umuntu atabashaga no kubona haca icyakora bari bahamagaye ubutabazi polisi yaje kuzimya na kizimyamoto baraza barazimya ariko n'ubundi hari hamaze gukongoka ari umuyonga nta kintu cyabashije kurokoka inkongi yatewe n'iki inkongi mu by'ukuri ni umuntu wadutwitse ni umuntu wadutwikiye kwa kundi abantu burya mu bantu habamo abandi hari umuntu ushaka kukubona uyu munsi wenda akavuga ati umuntu afite ahazaza cyangwa se agiye gutera imbere ntibimushimishe njye nabyise nk'ishyari mbona ko ari umuntu wadutwitse kubera ko basanze amashanyarazi ari mazima bagitangira kuzimya ntabwo ari ikibazo cy'amashanyarazi barayakubye gaze yabaga hanze twari twarayubakiye hanze twayihakuye ari nzima n'ubu iracyariho icupa ryayo riracyariho n'abagizi ba nabi badutwikiye icyo gihe mwebwe nta wabigendeyemo umugabo wanjye yahiriyemo ko baramuhamagaye araza buriya uri mu rugo hari akantu uba ufite mu nzu utekerezaho iyo bakubwiye ati wenda bakubwiye ati inzu yawe irahiye hari akantu utekereza nkaho ushobora kuvuga ati wenda reka nkuremo kamera yanjye na computer yanjye hari akantu umuntu wese aba afite abavuga ko ibanza ati aka kantu nagakuramo yaraje nawe yinjira mu nzu gutyo inzu iri kugurumana yinjira hejuru mu cyumba cya etaje hanyuma televiziyo imugwaho ashya akaboko ashya na hano ku itako ubwo umuriro umufatiramo umwotsi w'umuriro umuzibiranyiriza mananirwa gusohoka abantu bajya kumutabaramo bamujugunya hasi avunika n'umugongo amaze igihe ari kwivuza muri kine yego icyo gihe wenda bigitangira kuba kuva muri ayo mezi ubuzima bumeze gute mubayeho gute muri rusange tubayeho nabi ariko ibyo bikimara kuba twatabaje ubuyobozi bw'umurenge wacu n'akarere kacu hari ubufasha bw'ibanze baduhaye nabwo turabushimira mu by'ukuri baduhaye ibikoresho by'ibanze nyine bisanzwe biciriritse byo gukoresha mu rugo nk'undi mukene wese uhuye n'ibibazo kuko ariyo bagutabara nk'umukene nyine utishoboye ntabwo bita kuko wari umeze ariko turashimira mu by'ukuri ubufasha baduhaye banadushakira umufasha w'umuterankunga twubakiyemo inzu isanzwe y'abatishoboye yo kubamo yego iyo nzu irahari ibyo wenda numva byari iby'igihe gitoya bijyanye na bizinesi mwabashije kongera kuyifungura bihagaze gute ibijyanye na bizinesi ntabwo twabashije kongera kuyifungura kuko inyubako yari yamaze gushya twari dufitemo inyubako ifite agaciro ka 45 million twari tumaze kwandikisha kampani duteganya gusaba amafaranga muri banki yo gukora finishing ikibazo twagize twari tutarashyira muri asiranse byari bikiri muri porosesi
ntiturabasha kongera gukora business kuko mbere yo kugira ngo hashye impamvu nge ntekereza ko ari umuntu wadutwitse nubwo nta gihamya nyine umuntu abafite twari tumaze kugura amatente y'ubukwe n'intebe n'ibikoresho byo mu gikoni byose rwose twaguze amatente ya campsite ibyo byose byari biri mu nzu tumaze iminsi ibiri yonyine tubiguze mbere yuko tubigura twari twagujije umuntu amafaranga ni umushuti wacu w'i Bugande ufite guest house yaraduhamagaye ko twari dusanzwe tugenderana aratubwira ati rero njyewe mfite amatente y'ubwoko bwose ya campsite ayo gukoresha mu bukwe kandi mfite ibibazo by'ubukene ndashaka kugurisha amatente ku giciro cyo hasi nyine nka okazio kandi ni ibintu bihenze mufite ubushobozi mwaza mukabyihahira ubwo twashatse umuntu tumuguza amafaranga miliyoni 23 ni ibintu bihenze ubwabyo bifite agaciro ko hejuru ariko iyo uguze ikintu urabona ikintu kivuye mu iduka agaciro kacyo karatakara turabigura tubishyiramo nyuma y'iminsi ibiri yonyine tumaze kubigura nibwo inyubako yacu yahiye ibyo bintu byose bihera mu nzu ibikoresho twari dufite byo mu rugo byose birashya haba umuyonga ikibazo gikomeye rero mfite kuri njyewe ni ideni ryo kwishyura uwo muntu watugurije amafaranga we ntabwo wenda abasha kumva ibibazo mwahuye nabyo hari igihe wenda umuntu uvuga uti ibibazo yewe birahari ariko wenda ukavuga uti umuntu ashobora kuba yakwihangana ku kazi byatubayeho twaranamusanze dusanga yaranabimenye nawe ko ni ibintu byaciye mu itangazamakuru ni ibintu byabaye abantu benshi barabimenya abantu barabivuga mu buryo butandukanye abantu barahagera mu buryo butandukanye barabibona yaratubwiye ati rero ibibazo mwagize ndabibona ariko aya mafaranga nyabaha nanjye yari amafaranga y'ideni nari nafashe ubwo rero nta kundi mwihangane mwisi bibaho ni ibibazo ariko nanjye ntago nta kundi nabigenza nkeneye amafaranga yanjye yego niko we atubwira kandi ni uburenganzira bwe none ubu mubayeho gute murateganya iki mu by'ukuri ubona guteganya ikintu twari dufite twari tumaze kugeraho cyari ubuzima bwacu zari inzozi uyu munsi zimeze nk'izapfuye ibyiringiro by'ahazaza bimeze nk'ibyashize kuko niba uvuga uti nari maze kugera ku bintu biri mu gaciro ka miliyoni zegereye 100 mbifite mu maboko yanjye ku myaka yanjye narakoze naravunitse twarakoze pe twarakoze turavunika tukarara amajoro tukajya gushaka imari Bugande njyewe nkagenda nkarara kuri sitasiyo n'imari ntegereje imodoka bukangeraho iminsi ibiri igashira ntarya ntakaraba kugira ngo mvuga nti umwana wanjye azabeho neza ntazakure nk'uko nakuze ntazababare nk'uko nababaye ibyo bintu rero umaze kubigeraho ukabona biguciye mu myanya y'intoki mu kanya nk'ako guhumbya ntakubeshye ibyiringiro birashira by'ahazaza usigara uvuga uti nyine nsigaye mpagaze gutya icyakora icyo nsigaranye n'ubuzima ni cya cyizere bavuga ati umuntu afite ubuzima Imana ibimufite ahazaza hari uko Imana ibigenza n'abavandimwe n'inshuti nta kindi cyizere ku giti cyanjye cyangwa cy'umuryango wanjye mfite ntakubeshye umugabo we kuko wabwiye ko yanahiye ubageze hehe yivuza yabashije kuba wenda yagira icyo yabasha kongera gusubira gukora nta kintu arabasha gukora nta ubu nibwo ari koroherwa ntarakira neza gusa ibisebe byo navuga ko hasigaye za nkovu ziba zizinze ariko ziba zimurya ashaka kuzishima ariko mu by'ukuri yasigaranye ubumuga bw'umugongo nigeze musaba iperereza wenda ku buryo hacukumburwa ngo bakurikirane wenda bamenye uwaba yarabatwikiye twararisabye cyane twatanze ikirego muri ribu batubwira ko bagiye gukora iperereza ryabo nyine turacyategereje ngira ngo wenda abadukurikirana bo barareba baraza kugenda ku buhanga bw'ibyuma badushyireho amashusho y'uko byari bimeze umunsi hashya ndetse n'uko byari bimeze mbere y'uko hashya
turabona ko ari ahantu heza cyane. Uyu munsi icyo musigaranye navuga ngo ni ikibanza ni iki ndavuga kuri site ya hahandi. Uyu munsi tumeze nk'aho nta kintu dusigaranye ahubwo dusigaye mu ideni. Kuko umuntu watugurije amafaranga uyu munsi aratubwira ati nkeneye amafaranga yanjye nimugurishe ikibanza cyanyu munyishyure. Ikibanza twagerageje kugishyira ku isoko ntikibasha no kuvamo amafaranga yishyuye umuntu. Kuko agaciro kari gahari n'ibyari birimo ni inyubako zari zirimo n'ibindi bikoresho byari birimo nibyo byari bifite agaciro kurenza ubutaka. Ubwo rero aka kanya dusigaye n'ubundi muri minus kuko n'icyo kibanza dufite ntikibasha kwishyura iryo deni. Wenda njyewe ikintu nifuza cya mbere ngize amahirwe Imana ikamfasha, abantu b'abagiraneza b'Imana bakamfasha, abantu babasha kutwumva aba mu Rwanda yaba no hanze y'u Rwanda mu isi yose mbashije kwishyura iri deni ry'uyu muntu. Nakoresha amaboko, nakoresha umutwe, nkongera nkabaho ariko mvuga nti ntago byibura ndi mu ideni noneho naryo ritabasha no kwishyurwa. Hahantu ndi mu kihaba ubwo mwagiye gukodesha ahandi? Ni amatongo ubu turakodesha, akarere kari kadukodeshereje, bari badukodeshereje inzu ahantu tuba, uyu munsi niho turi. N'uwo muterankunga bari batuboneye yari yabasha kutwubakiramo inzu ariko ubwo ntitwajyamo no guturamo nayo ntitwayijyamo kuko utwishyuza bavuga ati njyewe ndashaka ko mugurisha mukanyishyura amafaranga yanjye. Wenda ubusaba ubwo ubufasha muri gusaba wifuza ko baba hano bujyanye no kubasha kwishyura uwo muntu nicyo gikomeye cyane kuko ubwa mbere dusaba ubufasha twasabaga ubutabazi bw'ibanze. Niba inzu ihiye ibintu byose bihiye twasabye tuvuga tuti tubonye aho tuba turambika umusaya tukabona n'ikiba kidufasha kidutunga ko dufite abana, umwana wamenyereye kurya akarya neza akabaho akaryama mu nzu, kwibona muri kurara hanze aba ari ikindi kintu. Ubwo bufasha twari twabubonye bw'ibanze ariko ntago inzu yawe yashya ngo umuntu naza kugufasha utangire kumubwira ati nari mfite amadeni nari mfite mibi nta gaciro biba bigifite. Kuko biba ari umuyonga nyine ako kanya ugufasha abareba ati uyu muntu uri kurara hanze, ko twabanje kurara hanze muri iryo tongo iminsi ingahe, mbese twarananiwe no kwiyakira. Uyu munsi ngira ngo biragoye wenda ko wabona umuntu ugufasha, ayo mafaranga ni menshi, miliyoni 23 ni amafaranga menshi cyane muri iyi minsi n'ubukungu wenda butifashe neza ku bantu benshi, ariko hari abashobora wenda kuvuga bati nta nkunga iba ntoya, igihumbi gitanzwe n'abantu 500 500 5000 bitanzwe n'abantu 10 50000. Akenshi iyo abantu wenda bakusanyije buri umwe uko abishoboye bishobora kugira icyo bitanga. Umuntu wenda ushaka kugira ikintu abafasha yamunyuza mu zihe nzira? Mfite nimero ya telefone iba muri mobile money, nkagira na nimero ya konti ya banki nkoresha, byose bimbaruyeho. Uwashaka kudufasha ubwo wenda tugaye nimero ya telefone, nimero ya banki wenda buryo akenshi si kenshi abantu bakenera wenda kuba yajya kudepoza kuri konti ariko anabikeneye ufite nimero ya telefone yayikwibariza urada nimero ya telefone waba ukenera yakubona. Yego nta kibazo. Nimero yanjye ya telefone ni 0782 98 41 42. Nayisubiramo 0782 98 41 42. Ibaruye ku mazina Kimenyi Germaine. So ngira ngo ni ibyo, ariko wenda Germaine tutarasoza, uramutse ufite ikindi wumva wifuza kongeraho wenda kugira ngo nakunigane ijambo wacyongeraho hanyuma tugasoza. Yego murakoze. Ikindi navuga, hari inzego za leta zitandukanye zishishikariza abantu b'urubyiruko kwiteza imbere, kwihangira imirimo bakagira ibyo bakora bibavana mu bukene, bituma batajya mu burara no mu ngeso mbi zitandukanye. Ibyo nibyo twari twakoze,
ku myaka yacu itari myinshi cyane ntago turi abana mu by'ukuri ariko turi urubyiruko turacyari batoya muri rusange twari twagerageje uko dushoboye turakora dukoresha imbaraga dukoresha umuhate kugira ngo tutazaba umutwaro ku gihugu no ku miryango no ku bandi bantu muri rusange ahubwo twumva dufite inzozi zo kuba twanafasha abandi natwe twazamura abandi ibyo twaranabigeragezaga mu kagari dutuyemo barabizi twajyaga dufasha abakene batandukanye buri mwaka tugatangira abantu mitiweli benshi barenga 30 tukabahereza ibyo kurya n'amafu y'igikoma izo rekodi zirahari mu kagari kwacu no mu murenge barabizi bose twarabikoraga n'abayobozi bakaza ikintu rero nasaba ubu uyu munsi nitwe duhagaze muri uwo mwanya w'abatishoboye twafashaga natwe leta inzego za leta zitandukanye zishoboka muri iki gihugu bashobora kuba badufasha natwe mu rwego rwa business tukongera tukaba twakwiteza imbere tukazamuka bakagira ikintu batugenera pe ibyo bintu natwe twazakomeza tubyitura abandi tugakora n'ibirenze tugakorana umuhate tukongera tugateza imbere ntitube umutwaro ku gihugu ahubwo tukaba igisubizo ku gihugu icyo ni kimwe ikindi kintu gikomeye kuba uyu munsi nisanze mu itangazamakuru nk'umuntu uri gusaba ubufasha ni ikintu gikomeye pe kandi ntigeze ntekereza ko cyambaho ntanifuzaga kuko nakuze ndi umuntu numva ko nakwigira nkagerageza gukora igishoboka nkagira icyo ngeraho kandi nkaba umuntu mu by'ukuri abantu bashobora kwifuza kureberaho gufatiraho urugero ariko ibyago bitera bidateguje nyine nta umenya uko ejo habyuka hameze uyu munsi nisanze mu itangazamakuru ndi gusaba ubufasha ku bagira neza batandukanye ku gihugu cyacu hanze y'igihugu cyacu ndasaba ubufasha bwo kuba nakongera nkahagarara nkagira ikintu nongera gukora nkagira icyizere cy'ahazaza n'abana banjye bakazakura ari abantu b'ingirakamaro babashe kubaho batari umutwaro ku gihugu cyangwa ikibazo icyo ari cyo cyose murakoze ngira ngo abadukurikiye babyumvise kandi ubutumwa burasobanutse umuntu wese mu rwego yaba arimo ari igihe umuntu yumva amafaranga 20-26 akumva amafaranga menshi ariko nagira ngo mubwize ukuri ko ufite n'amafaranga 500 ukabiruza kuri mobile money ya Germaine 500 babaye abantu 10 aba 5,000 iyo byikubyishe 10,050 byikubyishe izindi 10,500 burya ubwinshi bw'abagufashije ushobora gutuma n'ayo mafaranga aba make cyangwa se hanabonetse make bakavuga bati tubaye tubonye aya ngaya mu kinyarwanda bavuga ngo ukorora acira abagabanya so uko ibintu byagenda bigenda gakeya ariko si kimwe n'uko byaba biri sitake burundu reka dushimire Germaine kuba n'uyu munsi byibuze abasha guhagarara agasobanura ikibazo haruhura n'ibibazo nk'ibi stroke yaba yari itinamuhitana ariko nakubwira nikomera kandi n'abandi n'umuryango mukomere ibintu nyine ubuzima nuko bigenda rimwe bigenda neza ubundi bikanga komera murakoze cyane nanjye nabanje kurwara numva ko no kuvuga no kubona zongera kubishobora ariko mfite abana ndatekereza si uyu munsi n'impfa n'aba bana nabyaye ndabica baraba bapfuye niyo mpamvu ituma mpagarara nkavuga ni mfite kubaho kubera bo murakoze so reka rero mwese mbashimire ariko mbashimire by'umwihariko ku byo muzakora no ku bufasha ubwo aribwo bwose muzagendera uyu muryango ukongera kubona ibyiringiro n'icyizere cy'ubuzima mwakoze andukana na babandi babeshya ababona ishuadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na New Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na New Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe New Travels amahirwe yawe kuri inshuro imbere yawe
Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho. Aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike, nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose. Ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo. Ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya. Abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo, bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye visa. Ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe. Kira Bob France, ton plus beau cadeau.